mugoni amoko na chiratatu ubarare kamagana abantu ku mirenge bashaki wa mazina uramano kuramoka kwirirwa byo bakunzi baraditeme turi kumwe kuri uyu mugoroba n'ikiganiro cyanyu gihe niki mutegurirwa nanjye turashimye Jean Paul ndi kumwe na bagenzi banjye Shirekamana ndetse na Tabita Gwiza Shirekamana ariko kuri uyu mugoroba ndagira mbabwire ko kubera impamvu zitunguranye cyangwa se kubera impamvu runaka ntabwo turi kumwe kuri uyu mugoroba ariko ntabwo ari impamvu zikomeye cyane ubutaha tuzaba turi kumwe Tabita Gwiza turi kumwe rero kuri uyu mugoroba mu kanya ndaza kumuha ikaze muri ikiganiro ni ku itariki ya 25 ikiganiro ni gihe niki kikaba rero gitangiye aho turi buze kuganira kuri bimwe by'ingenzi birimo bivugwa hirya no hino makuru y'u Rwanda ndetse nayo mu karere ndaza kwibanda ku kibazo cya obsession cyangwa se aho ubona leta y'u Rwanda yibanze kuri Kenya cyane inshuro zibaye ebyiri bandika propaganda bavuga ko Kenya yanze kurwana noneho ubazanye ibindi ngo Kenya ngo yaritahiye itarwanye ibyo bintu byose tubyumva muri za propaganda z'abamotsi cyangwa se umunyamakuru by'i Kigali ariko Kenya nta kintu na kimwe turumva ivuga cyangwa se ku ruhande rwa Congo nta kintu turumva ivuga ibyo ndaza kubigarukaho mu kanya hanyuma ndaza no kuvuga kuri ziriya mpunzi ndabizi ko mwazumvise ariko zikomeje kuvugwaho n'abantu batandukanye cyane cyane ko ministre cyangwa ministre w'intebe mushya Sunak nawe yagiye ku butegetsi ariko akaba agiyeyo mu gihe bakomeje kubingora abahizi kugira ngo ziriya ndege cyangwa ziriya mpunzi nako zijyanwe mu Rwanda cyane ko noneho indege yanze akazi mujye mubigereranya n'imbwa yanze inyama kwa kundi utekereza kubona indege ikora amafaranga nta yindi connection nimwe bafite niba ushaka kumenya uburyo ziriya mpunzi kiriya kibazo cy'impunzi ari haramu narabivuze inshuro nyinshi kandi ngiye mbisubiremo haramu akataribwa ni ukubona na ziriya mpunzi zigeraho zikakomeza nako biriya ndege n'abakoreramo amafaranga abakabaye babyungukamo bakomeza kuvuga bati mushakire ahandi ibi rero nk'uko nabigarutseho kenshi ni indege yo muri Mallorca yitwa Privilege Style First ikaba yavuze ati nanjye wari waremeye kurya aka kataribwa ariko ndabiretse mwibuke ko iyi masezerano arimo miliyoni zijya kuri 120 z'amapound none Kagame aha naho abaye nka wa wundi uvuze ngo aho mutindi yanitse ntiryaka yes afite izindi nguzanyo z'ahandi ariko yari amafaranga meza cyane adafite inkurikizi urumva yirukanaga abantu midugudu agahita bashyiramo none azakomeza ahangana na biriya bya IMF byo kwishyura imyenda hari n'abantu bagiye mbona bavuga ati IMF yamuhaye amafaranga none se ayarimo mugira ngo anganate icyo bariho bakora ni ukugira ngo IMF ubwayo Banki Mondiale ubwayo badahomba bataza kuba aribo babura donc umwenda wabo bagomba kuwishyuza bazawishyuza ubundi rero nibyo baba bakoze ntabwo bihuye n'ari amafaranga ya buriya bufasha bari bagiye kuvana muri ziriya mpunzi bavandimwe bakunzi b'ibiganiro byacu ndaza kugaruka hatoya ku kibazo ngo cy'abitwa abasesenguzi ba opposition ngo mbese opposition nyarwanda ikora iki niba ushaka kumenya ko abanyarwanda bari deprime bari mu depression bari mu
bayishiwe ko mu gisirikare babyitaga barayishiwe none na leta yarayishiwe nukumva abantu bari muri guverinema cyangwa se abamotsi ba Kigali aribo baza gukora analyse ya opposition yes batumye ngo bitwa abo bita ba Mukabunani Mukabunani ntabwo ari opposition Mukabunani ni babandi batumirwa na FPR muri za congress abo na za biro politique ngo baze kuvuga uko opposition ntabwo ndi bubakorere publicité nkora unze kubyirinda cyane kuri aya maradiyo n'ama space baza kubivugaho keretse iyo nsanze ari ngombwa ariko nyiyi uretse kubanenga no kubakwena nta kintu gikomeye irimo nayo niyongeye gutegurwa n'abantu ngo bitwa ba One Nation Radio banza noneho barumvise ibiganiro nakoze mvuga ko nshaka kumva ibintu bazajya baza kuvuga ngo buryo bahangana n'abarwanya leta ariko kubera amaguye cyangwa se na maladroit niba ariko ndabyita ukuntu babikoze mu buryo buri bugoramye cyangwa bufutamye banza bararekeye bakavuga bati twaneye mu mateke ntabwo tuzongera kugaruka biriya bizadutera ikimwa cyangwa bizatuma tugaragara kurutaho nakunze kuvuga ko aba bantu ubona ko na za YouTube channel bafunguye zo kurwanya leta zabaye ibikuri ntizikura ntizigira aho ziva kuko ibyo byonyine byagombye kukwereka yuko biriya nta message ufite ni nacyo byagombye kuvuga kuko i Rwanda nabyumva bari muri Kigali mu Rwanda ariko baba ari hanze ngo nabanga ba One Nation ngo nababo muri za ba magigiri ruhasha nabo bandi bagenda bazana abantu bamwe ngo baje kuba ba expert ku bintu bimwe batanafiteyo na personal knowledge ubumenyi bwibanze niho bikwereka ko FPR byararangiye kiriya gikorwa cyo kuzana opposition ukayivanga na FPR ukajya kubirejitimiza nkuko Kagame yabikoze bira byonyine bigaragaza ko igihugu kiri donc n'abantu babaye desperate n'abantu bihebye ni ryo jambo nashaka kuvuga nkivuga ku bibazo by'u Rwanda n'akarere hari inkuru ndi buze kugaruka ariko gatoya inkuru y'itangazo ry'ejo ryakozwe n'u Rwanda ryamagana Kongo ngo yateye M23 bakongera akavuga ko batazakomeza kwihanganira gutera ngo bibombe ngo hafi ngo ku mazone ngo yegereye u Rwanda mumbabarire mumbwire aya mazone nayo muri Kongo ntabwo ari mu Rwanda nyuma imaze gukora iryo tangazo nabonye itangazo rya Patrick Muyaya Katemboe umuvugizi wa guverinoma ya Kongo avuga ati yabikoze mu cyongereza erega habwo Kigali gifite n'ibinyoma byo kubeshya kuko nabo ayabeshyeraga barayivumbuye bazi gukina imikino yayo ikindi kintu gishimishije nuko diplomasi nako cyangwa PR ya Kagame yagendaga hirya no hino avuga interview mwabonye ko Kagame ntanubwo kimushaka kumuhana interview cyakora ibintu mperuka n'ibya Chogam nabwo kandi afite yazinze isura yakunje isura mu maso ariho aterana amagambo na BBC n'uriya munyamakuru wa BBC Soya none ubu Tshisekedi n'uri kuri za media zose ahagiye hose barakurikira ngo ibirego by'u Rwanda ngo yakomeje ngo ibirego by'u Rwanda yatureze n'ibi iyi mikino ya indi Kagame yari yarigize igihanga ngicyo mu karere urabona ko biriya byavuyeho biya bintu byo kuba yari yarigize akamana king wo mu karere n'ibi no yes aracyari membre wa ONU afite imishinga imwe n'imwe iregisiri korompi iri corrupt nayo mpamvu akenshi buryo ubona ubutegetsi bwiza n'ubutegetsi mu maboko y'abaturage naho ubushingiye ku nshuti zo hanze zikomeye burakajya burakatsindwa n'Imana ito nibwo Kagame rero yari afite none ubu nawe atangiye kuba a bad taste mu kanwa k'abazungu mu kanwa ka west mu kanwa ka international community haleluya urumva ko noneho bya bindi yishingikirijeho ntabwo ari bifatika si inkingi zikomeye
kuko ntiyishingikirije ku Banyarwanda, ntiyishingikirije ku Rwanda n'Abanyarwanda, ahubwo yishingikirije ku banyamahanga. Yesu baracyamutwe utwo dufaranga, ariko nk'uko nababwiye ndabarahiye, nayo kwishyura ni ukugira ngo ataba bankrupt, adahomba, hanyuma indege zabo bamugurije za Rwanda Air, biriya bizu bya convention bubatse, ariya mahoteli ya za Blue, Radisson Blue cyangwa se Marriott, biriya byose agahita areba mu kirere, kandi nabwo icyo gihe babihomberamo. Icyo bakora bagumiza bongera bagakora amaraporo apfuye, barangiza bakayohereza muri Bank Mondial, IMF, baba bizi ko nta kigenda, nta veniri mu Rwanda, inzara igeze ku rwego hejuru, abaturage mu Rwanda nta bakora. Barangiza bakavuga bati turongera tugusukiremo dukeya kugira ngo badahomba, bazajya bamuha igice gice. Ubwo rero iyi kitangazo ry'abamuyaya nibyo yatumye mvuga ibi byose. Iyi propaganda bari baramenyereye kujya hariya bakabwira mu international media, twagize ibi, tumeze gute, number one in this, number one in this. Ibyo byose ntabwo bikiri ku isoko, ntabwo bikirisha, ntabwo bakibirisha. None hejuru y'ibyo byose, Kagame na FPR uyu munsi barareba bakasanga Perezida Tshisekedi niwe uvugwa hagiye hose, aravuga u Rwanda mu buryo udashaka ko rwumvikanamo. Ubundi u Rwanda rwavugaga ko turi ibisubizo by'akarere, turi ibisubizo by'isi, green, mahoro, bintu byo gucunga amahoro mu karere, ibintu byo kuba nta trash dufite ku muhanda, dufite isuku idasanzwe, economy yara booming. Ibyo nibyo u Rwanda ubundi rushaka kumva bavuga. Kubona rero nzongera mbishimangire, kandi urabona ko Tshisekedi yamukubise hababara, kumva u Rwanda noneho ruvugwa, nanjye vuga ngo mu bibi, ariko si ibi niko rumeze. Ntabwo ndashaka kuvuga u Rwanda ariko nka Kagame, kandi na SPR rero nurashaka yavuga u Rwanda, se nkumva nk'abo bantu ngo bitwa ngo ni opposition, birirwa bashinzwe kujya kuvugira FPR, bigize abavugizi wa FPR, harya ngo tuba turengera iki? Uvuga ngo watandukanye bariya gute n'u Rwanda, usanga rwose rwaracupi. Ariko kandi ku rundi ruhande harimo abandi bashobora kuba bafite common sense batagaragara. None rero Banyarwanda, Banyarwandakazi, uyu munsi Congo yafashe PR, public relations, niyo ivuga ikavuga u Rwanda, ikaruvuga mu buryo badashaka, kugeza ubwo na Kigali isigaye none ivuga ngo ibindi birego ku Rwanda ngo Tshisekedi bikomereje, birego ku Rwanda bigejeje hanga. Ibyo rero nibyo bikwereka yuko barayishyuye, bamaze kuba desperate, bamaze kwiheba mu yandi magambo. Ibi rero Tshisekedi ni ukubishimirwa, kubera ko mu karere nta muntu wigeze na rimwe akora mu ijisho rya Kagame mu buryo Tshisekedi yarimo kubikora, kandi nta mubeshyera waramuvuga uko ameze. Maze kuvuga ibyo byose rero, kuko nababwiye hari izo ndibuze kugarukaho mu kanya, ariko noneho ndagira ngo nze guhana mugenzi wanjye Tabita ijambo kubi ibintu bya ishuri ryafunzwe rya IPRC. Iri shuri ni ishuri ryagiyeho kubera, ndetse ni nko kugira ngo ba bantu bamwe nkabari bakora ibintu by'ubwubatsi, ubukorikori se, imyuga n'ibindi, ni ishuri ryari rifite amahirwe menshi cyane. By the way, niyo mutari mubizi, mu bintu umwami w'Ubwongereza yasuye icyo gihe agatari umwami yitwa igikomangoma, iyo shuri ryarimo. None chogami rarangiye, iyo shuri bararisuye, maze bitunguranye ishuri barafunze. RIB ngo yarifunze, umukozi wayo mukuru yafunzwe. Ukibaza ibyo yenda turabyumva, umukozi mukuru yafunzwe, umwungirije yenda yafunzwe, ushinzwe imari yenda yafunzwe, abanyeshuri bafungwa, bafungirwa nako ishuri kubera iyihe mpamvu? Mumbabarire mumbwire, ese habuze iki? Habuze abamusimbura? Habuze bashobora kongera gufata gestion y'iryo shuri? Ese ibikoresho bakoreshaga byarashize ku buryo badashobora kubona uburyo biga? Leta y'u Rwanda
iravuga ngo ifungiye bose. N'abanyeshuri mugende, turabageza iyo mujya, ngushaka kugira iyajya ngo tuzamugeza ngo usubire wabagende, tuzababwira igihe muzagarukira investigation nirangira ngo cyangwa se mu byumweru bibiri. Igishekeje rero baravuze bati nundi ufite amakuru yatugezeho. Igigaragaza ko iyo mvuga kenshi bayikoresha bakiri babeshya bariho bavuga ko mbese ni ku bwabo bariga by the way. Urumva ko ari kwirega kuvuga ngo ntabwo tuzi n'impamvu yatumye dufunga ariya shuri. Turacyashakisha baduha ibirego by'ibinyoma. None se niba abafite ibyo bimenyetso bindi babibaha, mwaba mushaka kuvuga ko ko noneho mwabikoze ryaho ubuka ryose mwarikoze neza mudafite icyo mushingiraho. Kuri iyi nkuru rero nifuje ko Tabita Kwiza nayivuzeho kenshi, ariko iyi nkuru nzayigarukaho nanjye inshuro zihagije zinakwiriye, kuko abantu bari muri gereza, abanyeshuri ntabwo barimo kwiga. Niyo mpamvu ngira ngo mpe ikaze Tabita Kwiza muri iki kiganiro, nangu usuhuze. Ushize ntabwo twari kumwe muri iki kiganiro, wari wadutabye mu nama, ariko ni byiza ko uyu munsi waje tugafatanya muri kiganiro. Yewe hari n'abantu bamwe nabonye baratangiye kwandika ngo twananiwe kugabana amafaranga, sinzi ayariyo ayo wababwiye yewe uko yewe ko yewe byose niba haranahari icyo zicyo ntabwo twananirwa kuyagabana. Twende nawe wajyana menshi ho gakeya, nanjye nkagira yo nsigarana, ariko niba ari icyo twapfa cyo kunirwa kugabana, ibyo ntabwo numva ko ari byo, kuko ibyo byose abantu bakuru bakumvikana bakamenya uko bayagabana. Ikindi sinzi rero niyo iyo image babonye, ubundi mbere bavugaga ko ari jyewe ngo kubera ko ngo mfite ngo ahandi hantu mvugira cyangwa se ngo kubera impamvu zindi simbizi, kandi rikankubwira aho mvugira ni aho ntavugira ni hehe mu bitangazamakuru bya hirya. Hari naho ngiye gutanga umusanzu ku zindi channel zitandukanye. None se kuvuga ngo wavugiye ku zindi mbuga n'icyo yatuma umuntu avuga ngo twashwanye, cyangwa nuko bamenyereye ko abantu bose abantu benshi nako bajya kumva ngo barashwanye. Ubu rero Tabita noneho bigiye guhumira ku mirari abari wowe ubura. Noneho urumva rero iyo blame isa naho tuyigabanye, aho bavuga ko ari jyewe ngo yenda hari nigumuye kubera amafaranga wancuze. Noneho birahinduka nawe uragira urabura. Ubwo rero nibaza ko twabaye even, reka nongere nguhe ikaze muri ikiganiro cyacu. Noneho ngusaba ko wanakomereza no umaze gusuhuza yenda badukurikiye niba ubishaka, ningusaba ko wanakomereza kuri iyi nkuru ya IPRC, inkuru rwose ngira ngo tuvuze dukore ubuvugizi bushoboka rwose kugira ngo abantu bumve FPA birirwa babiruka nyuma iyariyo. Tabita ijambo ni ryawe. Urakoze Jean Paul, reka nsuhuze abakunzi bacu ba Radio Iteme ndetse n'ikiganiro igihe niki muri rusange, ndetse n'abakunzi banjye urumva wabivuze sinari impari ubushize. Gaburya nanjye ngira abakunzi ehe, uriya bari baribajije batese yagiye he. Bakunzi banjye rero ndabashuhuje, ndahari, nari hanze y'igihugu ariko ubu ndi hano nagarutse. Naho byo kuvuga ngo ese uhita gute abakunzi ubibwirwa n'iki ko yenda ari abashaka gapfa nabo baraba bakubaza nk'ibyo byanjye? Ibyo by'amafaranga se ngo tutagabana ngo iki tunuvise ari n'amatiku sinabitizeho. Ndavuga nti yenda nishobora kuba ari nabo baba bashaka gapfa bavuga bati byabaye ari nabyo batari hehe, kugira ngo bamenye niba yenda nta byacitse. Byacitse se by'ibiki? Ko twatandukanye? Si byo se numvise gihe babaze. Umva ababivuze, reka nkomeze, ababivuze nibasubize amerwe mu isaho. Ntabwo twashwanye, ntabwo twapfuye amafaranga, sinzi n'ayo mafaranga bavuga aho yaba avuye, simbizi, sinabyumvise, sinshaka no kubimenya. Gusa ubwo abo bavuga ngo gutandukana nuko babyifuza, rero nibihangane, ntabwo byabaye kubw'Imana, nta nubwo bizaba. Urunana rwacu turarukunda, tuzi icyo
dushaka tuzi icyo turwanira tuzi icyo duharanira turashaka ko ibintu bihinduka mu gihugu nicyo cyaduhagurukije ntabwo rero ibintu niba bavuga gutandukana nitunatandukana bizaba ari uko twageze ku cyaduhagurukije u Rwanda buriya butegetsi bumariye abantu ku icumu buriya butegetsi bwagize igihugu akarima kabwo buvuyeho maze dushyireho twebwe namwe mwese banyarwanda banyarwandakazi dushyireho ubuyobozi bukunda abanyarwanda ubuyobozi bukora politike igendera ku bumuntu ibyo bintu ni ibintu mora mvuga ibyo kuvuga ngo twatandukanye ngo blango ibingo biriya ibyo nta nagaciro jyewe mbihaye nibasubiza merwe mwizaho Jean Paul reka nigire kubyo warumaze kuvuga byiyi nkuru ayishuri ishuri ryafunzwe ngo IPRC Kigali bagize gutya bafunga umuyobozi wabo muri ndahabidiyo Jeanne bafunga n'ishuri agahoma munwa iki gihugu ubu buyobozi gihugu reka nkereke ntabwo ari gihugu n'abategetsi bari muri kirya gihugu dufite ese umuntu buriya yabita iki kumuntu asigaye abura n'uburyo ya n'uburyo ibintu basigaye bakora n'agahoma munwa ni ibintu biteye agahinda barireba ngo ubujura batinyuke ngo bafite ngo ibyo ngo uyu muyobozi ngo w'ishuri ngo baramushinja ubujura harya ubujura ni perezida wabo si umujura wo mu rwego rwo hejuru Paul Kagame umugore we Nyiramongi si umujura urusha abandi bajura bose igihugu cyose bategeka bakigize abajura bicanyi barangiza ngo barafata umuntu w'umuyobozi w'ishuri bamufunge ese ikibazo jyewe mfite niba bafite ibyo bamukurikiranaho reka tuvuge koko ibyo bamushinja ubwo bujura n'ibiki byose wenda ari ukurida abana baraziriki abana bafungiwe ishuri barazira ikibi byanyibukije jo bundi bafunga gitwe ishuri rya gitwe riyobowe na Gerard uraye neza nawe bakamufunga kamara igihe runaka igihe imyaka ingahe niba ari ibiri sinibuka neza muri prison abanyeshuri bagahagarara kwiga babuzwe n'iki Jean Paul babuzwe n'iki ko nta bana babo bari muri aya mashuri babuzwe n'iki ntabwo nshaka kuvuga ko batazi aba bari kubikora batazi agaciro k'ishuri batazi agaciro ka education guha abana education kuko abana babo babohereza hanze ntushobora gushyira umwana wawe mu mashuri meza utazi agaciro kabyo ariko aba bana bagira gutya bakaza bagahagarika ishuri bagafunga abayobozi baryo ese babafunze bakazana abandi bagateka ingova bakigisha abana abo bayobozi bakajya gukora izo za investigation ariko wafunga ko yahera kuri aba bari kuba bari gufunga aba bayobozi bahera kuri ribu bakayimarira muri prison bahera kuri perezida w'igihugu umugore we n'abandi nkabo ariko ngo insina ngufi buriya rero nge uko mbibona Jean Paul maze gusomiye inkuru nabonye ko barimo bafite ibyo bari guhisha tutazi niyo mpamvu bari gukora ibi bintu hutihuti nimufate uwo muyobozi uwo mukuru w'iryo shuri mujye kumufunga ibi bintu bitarasohoka bwa bujura bwabo bwa bwesikoro bwabo bya bintu bijyabo baba bahishahisha tutazi ariko amaherezo bizamenyekana kuko wanarije inkuru nta mpamvu igaragara nimwe yumvikana yagombye gutuma bafunga ishuri
kubera ko abana batari kubaha ubumenyi se kubera ko bakoze investigation basanga abari mu biryo shuri batari gukora akazi kabo se kandi niyo baba ari byo basanze bimeze bityo bahagarika ishuri umunsi umwibiri bakongera bagafungura ishuri ngo ibyumweru bibiri reka ngubwire nibi byumweru bibiri ntabwo ariko bizagenda ubu bari funze kubera ko bafite ibyo bari guhisha mabi yabo igihugu kiri mu kangara tete ariko nk'ubumana wajya mu mitima y'abanyarwanda akareba agahinda bafite mbabarira umbwire nk'aba babyeyi baba bana agahinda bafite mu mitima badashobora kuvuga kuko bakavuze bakwicwa cyangwa bose bakamarirwa muri prizo bakajya gukorerwa iyicarubozo mu maprizo uwaha chance abanyarwanda cyane cyane bari mu gihugu ati nimuvuge agahinda kanyu nimuvuge ibibazo mufite nimuvuge koko muribaza ibintu biri mu mitima y'abanyarwanda muri ibi bihe mbabarira umbwire nk'aba bana nubwo ari abana bato ibintu bibari mu mutima kumva ngo umwana agiye kwicara imuhira iby'umweru bingahe umwaka ibyo by'umweru bibiri bishobora kuvamo n'umwaka bishobora no kuvamo burundu mumbabarire mumbwire aba babyeyi akagahinda agahinda bafite aba nabo turi kuvuga agahinda k'abanyarwanda kamaze kugera ku rwego tutagishobora no kuvuga igihugu kiri ku muteremuko kiri mu manegeka nta buyobozi gifite kiyobowe n'amabandi escrow bireba batareba umuturage ntacyo ababwiye habe n'iki na kimwe igihugu kigizwe n'abajura ariko ngo insina ngufi akaba arizo bafata bagafunga bakagira uko bishakiye ibi ni ibintu twamagana duhora twamagana uko bwije nuko bukeye mwamabandi mwe muyoboye igihugu cy'u Rwanda mwabicanye mwe ibi ni ubwicanyi ibingibi ni ubwicanyi bari gukorera abana b'abanyarwanda aho bitaniye umuntu ashobora kutakwica ngo agukureho ngo agukuremo umwuka ariko akagukorera ibintu bimeze nk'ubwicanyi bimeze nko kukwica ibaze aba babyeyi niba aba babyeyi bajya ku kazi bakora bohereje abana bagiye kwicara imuhira hari ababyeyi yenda baba badafite n'abakozi muhira basigira abo bana arabigira ate nako kazi kamagutwo dufaranga bagiye kwicara ibi bintu ni yicarubozo iyi leta ya Paul Kagame ikomeza gukorera abanyarwanda ikomeza gukorera abana b'abanyarwanda ibi ngibi dukomeza kubyamagana turabyamaganye kandi tuzahora tubyamagana kugeza igihe ibi bintu bizahindukira nabampagarariye aho Jean Paul urakoze cyane mba tabita rero sinzi niba hari n'ikindi ibi bintu uretse ko gye nabivuze n'inshuro nyinshi ariko ibi nibikeneye kugira ngo dukomeze tunabigarukiye kuko FPR iri ntabwo ari ishuri rya mbere ifunze ariko ni ikimenyetso ikomeje gushimangira ko abanyarwanda nta kintu ubumenyi ku banyarwanda nta kintu bibabwiye igihe ibyo bintu atari ibya Kagame atari ibya Nyiramongi nta mwana wundi ufite agaciro muri kiriya gihugu niko bivuze ikindi cya kabiri ibi biraba gufunga ishuri rifitiye akamaro umunyarwanda ndagira ngo mbere yuko usoza cyangwa se uva muri studio ngo usabe ko ujyanisha iyi nkuru urebe na timing igihe ibereye mu magambo make no kubona FPR ihita isohora itangazo nayo ngo ishyizeho akademi ishuri ngo imaze kwemeza gushyiraho akademi yo ko
ngo hatangire ishuri ryigisha amahame s'il vous plaît utagira ngo no kwigisha ikindi kintu amahame ya FPR Inkotanyi ibyo bigiye kuba mu gihe ishuri ryigisha ibintu byakagiriye kamaro igihugu n'abanyarwanda yewe birenze noneho babandi barikoreragamo kuko ndakubwiza ukuri ko ibintu n'amabiro biro ya Kagame ibiva ibikoresho intebe byo bicaraho byo bamanika amakoti ubirebye uzasanga biva mu Bushinwa ibindi se biva mu Buhindi ibindi se matapi ava hehe ha bintu bya made in Rwanda kinga bigeze kogereka agakomedi made in Rwanda umuntu avuga ati izi ni za ziri za made in Rwanda anezerewe cyane afite ishema ryabyo ati ka kandi wambara imisi ibiri katakashaje urumva noneho bari abantu aho batashyize ubumenyi buhagije muri kiriya gikorwa cyo kugira ngo riyashuri rigire imbaraga kuko ibyo bifitiye akamaro igihugu muri rusange kuko igihugu kizarekeraho kujya gituma ibikoresho hanze bimwe na bimwe ushyize imbaraga muri riyashuri ubundi nicyo biba bivuze ushobora no kuzana abanyamahanga ahubwo bakaza bakayigisha nahubwo bo bagahitamo ngo kuri kintu bakaregera fake ariko imisoro y'u Rwanda ikomeza kujya bajya kodarenganze ibyo niko niyo mibare mibi cyane ikorwa n'u Rwanda ariko kuko nabivuze rero jyewe buriya sinjye nifuza no kugira inama ya leta yarananiwe igisigaye nuko yava mu nzira umugani naho kubabwira ngo mukore ibi none se najya kwirwa nigiza nkana nakwigiza nkana ruko itazi yakamaro igihugu azishe niyazimaze abafite ubwenge kinyamaze niyasigaje babandi gusa bamutse bibavuga bati musimbo cyati tugarukire hehe none se siyo mpamvu ubona bazima bita ko bafite ari bari abanyidini nini baba mpuriki ba Vaud Uwizeye Imana bati torutaremara naje nabo bamukabuna numvise nabo nibo bantu FPR ifite ivuga ko yashyize imbere kubera iki kuko nta n'umwe ushobora kuzana igitekerezo gitandukanye n'ibyaha noneho ndigiza nkana nanjye nkavuga nti iri shuri ry'amahame se Jean-Paul ntaguciye mu ijambo ayo mahame se ni nka bya bindi bajyaga bakora byoza bwonko bakajyana abana bakajya kuboza ubwonko babigisha ibya FPR yako ni nk'ibyo ariko kubera ko hari abahigisha ubundi uzareba ibyo bagiye koza ubwonko babigisha mu gukunda igihugu buri byinshi nicyo biba bikubiye noneho ubu bagiye gutangira kuva imuzi bagiye bigisha ngo kuva ngo bave kuri ngo icyambere demokarasi epirye kwigisha mu ishuri amahame ya demokarasi noneho izana ubudasa bwayo ivuga iti demokarasi y'u Rwanda nibereye u Rwanda ni gukorana na opposition twe duhurira muri za mitingi hamwe nuvuga ngo nta opposition hari nyine nta na demokarasi hari icya kabiri bati impamvu zo kurwanya za nepotism akana ka mama ariko si cyo nashaka kuvuga cyo nshaka kuvugaho ni cyo nyine mugani wawe ariko bye byo nari ntangiye kuvuga n'ukuvuga ko hari gihe nibaza nkavuga CFPR nuko yabuze ubwenge n'unkibaza nkavuga ni se nirwa nibaza ibyo abahanga bari kuyifasha gutekereza bamwe yarabisha abantu bari kuba bafasha igihugu gutera imbere barimo na muramu wawe harimo na ba Rujugiro bari bafite amafaranga imisoro yari gufasha ikamara abantu bukene ndetse bakabana bitabaza mu gihe by'ibikomeye nka za COVID n'ibindi noneho aba barabamenesheje n'imitungo yabo ipfa ubusa kubana no kuyibyaza umusoro ku buryo umutwe ni ukora none atangira kwibaza nti se FPR n'ubwenge yabuze n'iki none se yananirwa no guhera kuri ibyo kuvuga ariko sinakwambura umuntu ibintu ntafite plan cyangwa se ngo nambure umuntu ubuzima kandi yari afite akamaro wafata abagasakure n'abandi barabafite ibintu bamarira igihugu ariko ibyo rero ngiye iyo timing ufunze ishuri ryari gufasha igihugu muri rusange kugira ngo kigabanye ibyo bintu byisesagura noneho rigafasha rigatunga n'uwaryizemo ndetse rigahana akazi n'abandi bantu bari mu gihugu ubutsinze cyane buriye uburiho uwunguka double ibyo byose birapfuye
warangiza uti ahubwo nshinze ishuri rindi kandi iryo ryo tugira ngo rizigera rifungwa amafaranga niyo zayabura nayabuze ryabwira ministeri zidi benere mubahe amafaranga none iyo irony iyo ngira ngo uvuge iyo coincidence nubwo bavuga iminota 2-3 cyangwa umwe mahitamo nayawe yewe ndavuga iyo coincidence urumva urerekana kurundi ruhande uti ishuri rifite akamaro ngiye gushinga ishuri ryo gushyira amahame nuvuga ngo urumva ko concept y'ishuri urabyumva none warangiza ariko kanyu ugafunga irifite igihugu akamaro kujya kuzana byandi koko rishinzwe indoctrination kuyoza bwongo kugira ngo abantu bayoboke urubyiruko rumenye ko ruzakurikira Ange na n'umuryango we bose na Kagame nta kindi bagomba kwigiramo ndagira ngo uvuge kuri iyo coincidence kubona bafungura ishuri banafunga irifite akamaro bagafungura irifite akamaro gusa umuryango wa FPL na Kagame gusa ntabwo na FPL umuryango wa Kagame niba ari cyo bivugaho ndumva byinshi banana bivuze ariko ijambo ni rya hanyuma ubwo ngusezerereho umva uravuga uti barafungura ishuri ryabo ribafitiye akamaro bagafunga irifitiye akamaro abaturage icyambere cyo tuzi neza ko ubu butegetsi bwa FPL budakunda igihugu n'abaturage bacyo barireba bubwabo iri shuri bafunze ntacyo ribamariye bubwabo abo ryari rifite icyo bimariye nabo baturage ariko aho babera ibicucu bambabarire sintukanye nuko iri shuri justement ryari kuzavamo abana ibi wigisha iyo myuga n'ibindi nk'ibyo nibo bari kuzavamo baza bazamura igihugu bakora imirimo izamura igihugu ariko ibyo ntacyo bibabwiye ariko Jean Paul aba bantu baba bakunda igihugu bakica umuntu nka Rwigara bakamenesha umuntu nka Rujugiro bakica umuntu nka Gasakure nk'uko warubivuze bakica bagafunga Dr. Kayumba umuprofeseri muri universite bagafunga umuprofeseri nka Karasira wigishaga muri universite koko ukambwira ngo aba bantu bakunda igihugu n'abanyarwanda no aba bantu barireba barafungura amashuri abafitiye akamaro iri shuri wenda barifunze kubera ko nyiramongi agiye gufungura ibye tutazi cyangwa babafunguri ibyo by'amahame bibafitiye akamaro nkubwire muri kiriya gihugu ntawemerewe gutekereza iyo ukora ibintu ukoresheje ubwenge barakwica cyangwa baragufunga ugomba kuba ikintu kimeze nk'ikirobo ahasigaye ukaba umwidishyi yego mwidishyi umwidishyi ati ishuri nirifungwe umuyobozi yaribye najye gukorwa iperereza n'ishuri yarayoboye rifungwe it doesn't make sense ariko ntabwo bimeke ntabwo byumvikana ariko kubera ko nta ugomba gutekereza mu gihugu yes mwidi ibyo uvuze byose nibyo mwidi nta ugomba gutanga igitekerezo cyubaka igitekerezo kizima niba ubikoze uricwa niba ubikoze urafungwa niyo mpamvu bica bagakiza bagafunga amashuri afitiye abana akamaro afitiye igihugu akamaro yari kuzavamo abana bafitiye igihugu akamaro bakarifunga ntawuvuga ntawukopfora ntawugira ate bagafungura ibyabo bidafite akamaro bigiye gukorera abana b'abanyarwanda iyo za bwonko nta kindi ntawuvuga ni yes mwidi ibi rero urabyumva nawe barafungurira ishuri bicecekeshe babandi yenda hari uwari wo hari n'uwari kuvugira mu matamata ariko iri shuri rwose bafunze abana turabashyira hehe no twafunguye irindi shuri mwebwe ba YouTubers mwebwe ba banyamakuru nimuceceke bagahita babacecekesha kubera irindi shuri rifunguwe ntihagire ukora komante
kuri iri shuri rizima bafunze ngiyo FPL guko kuyoboye igihugu abantu bazima barishwe barashize abafite igihugu akamaro barabarangije uwo batishe wagize imana yarahunze amafaranga yabo baratwara barasohora mu gihugu abanyarwanda ni murebe barashonje barashize barapfuye barakama abanyarwanda badafite income badafite aho bakura amafaranga amafaranga babakamyemo bakayatwara bagashyira mu mifuka yabo abajura nibyo natangiye mvuga abesikro igihugu kiyobowe n'amabandi rero kwibaza ikintu na kimwe aba bantu bakora nta n'impamvu ibintu bakora byose biteye isoni bikojeje isoni igihugu cyacu bikojeje isoni mwebwe mwamabandi mwe bibakojeje isoni ni nabyo bibarangije kuko mumaze kwirangiza ese Jean Paul uribaza ngo ibyo bakora ngo nta muntu bagira inama Kagame ko tubizi hari umuntu umugira inama n'uwakabagira inama ati ibi bintu muri gukora nibyo barayumva se ko bakwica reka nkubwire twagushije ishyano abanyarwanda twagushije ishyano mpora mbivuga mbahamagarira abanyarwanda abanyarwanda kazi guhaguruka dushyire imbaraga hamwe dushyire ibitekerezo hamwe ibyo mvuze bitumvikana unchallenging nta kibazo ibyo Jean Paul avuze umuhindure umubeshyuze ibyo twebwe turabyemera nibwo tuzashobora kubaka igihugu kizima gishyira umuturage imbere nibyo nabivugaho muri aka kanya Jean Paul urakoze Ndabiterero koze ndagira ngo ngushimire inkuru zindi nsigaje ngiye kugarukaho ni zimwe nabateguje kubijyanye na obsession cyangwa se uburyo abanyarwanda bari obsessed cyangwa uburyo mbese basa nka kintu cyose ubu bariho bavuga ngo Kenya nze kurwana Kenya yavuze ko izahagarara hagati Kenya yisubiye ibyo bintu bimaze mumaze kubisoma inshuro nyinshi uyu munsi rohiriwe ku propagande i Kigali mu Rwanda bavuga ngo hari ikinyamakuru bakopiye kimwe muri Congo bavuga ko ngo abanyakenya banze ku Rwanda izo nkuru ejo nakurikiye ikiganiro cya Patrick Muyaya cyangwa se umuvugizi wa guverinoma ya Congo cyose cy'isaha n'iminota 30 na mu bibazo bavuze icyo kintu ntabwo kirimo uyu munsi igihe kiratwitinga ngabo za Kenya zanze ku Rwanda ariko nyine bagasita ikinyamakuru cyo muri Congo ibyo rero giye iyo obsession ibaye ntabwo ari igitangaza kubera ko irimo imugihe irimo kuba hari ibintu byinshi biriho bidevelopa mu karere hari ziriya ntambara RDF yatangije mu Rwanda nababwiye ko mbabarire yenda sinzi niba narabigarutseho angaha nuko hari abasirikare bafashwe nabo abarebere bavuga ko abarebere bafashe ariko banavukonfirma ko nta utandukano ry'abarebere na RDF ko bazaba twereka kugeza uyu munsi ntago arabatwereka ariko ibyo byose konga ifite icyo yicayeho kuko nko nabivuze diplomasiya iri ku rwego kuri nivoyo hejuru kurenga ya Kagame kandi birumvikana kuko umwe afite ibyo avuga afite ukuri undi ari mu macabiranya gusa nta hantu aba kuri Kenya kuri Twitter ya Kenya Defense Forces nta bihari haba amakuru yo muri Kenya nta bihari ahantu birimo bivugwa biravugwa ni propaganda naho bishoboka ko ari ndetse na Kigali irimo izishaka niba bizabaho nibizo ngabo koko zizareka zisubira zitarwanye ntabwo byabaye uyu munsi ibi bibaye kandi mu gihe perezida ucyuye igihe wa Kenya Uhuru Kenyatta ategerejwe igoma mu biganiro n'imitwe yitwaje intwaro muri Congo ukuyemo wa M23 yenda hari byaba biri mu bituma bakomeza kuvuga mangambure banyarwanda kazi ibi bintu byo turiho tubona mu Rwanda nukwiha urw'amenyo nukuduha natwe urw'amenyo ku bantu bari hanze siko dusigaye tugira n'ipfunwe
uretse ko nkanjye ntashobora kugira ipfunwe rizera ko atari gye genyine gusa ngo ndavuga n'abo turi kumwe yaba natabita cyangwa se n'abandi dukorana mu runana nyarwanda ruharanira impinduka cyangwa se ARC ndabizi ko namwe aho muri benshi mudukurikiye ahangaha namwe murimo muza mukora commentaire ahangaha kuri YouTube mwamagana ririya shyano ryagwira u Rwanda ndabizi ko namwe mudafite ipfunwe buryo ipfunwe warigira n'uwiyemeje gufatanya n'aba bagizi ba nabi kandi cyagusetsa gihe mbona nguma Twitter yabo bavuga ko ngo barimo basova ingoma barimo bararengera ingoma ariko ndakurahiye aba bose nibangura inzira bangura inzira ntabwo ari nibangura inzira ntabwo ari ntabwo ari kuvuga ngo yende ibyo bashaka no gusova ingoma bamwe bararengera passeport gusa bandi bararengera utumudutu cyane ko kuvuga ngo bashobore kuzajya mu Rwanda batazafungwa cyangwa ngo baribwe neza da mumbabarire ubwo n'ubuzima n'ubuzima koko nabonye abantu bamwe birirwa bihaye imbuga ngo bidukora ngo n'ubusebye u Rwanda n'ubusebye u Rwanda aricyo tuvuga se kitahari cyakora mu kanya nk'uko nababwiye kane nanejejwe no kubona ko ariko mutekereze kumva nka za carrier tekereza wowe nk'indege idafite ndabizi ko mwebwe genda bamwe mu nyumva hari abakiri bashobora kuba yenda ibyo iyo izo nubwo waba utaragiye mu ndege ukamenya wagiye mu modoka wishyuye bisi nta diri mufitanye yindi itaza aho ugiye utazi ibyo ugiyemo ikanga amafaranga ikavuga ati mumbabarire sinshaka kuyasosiya nabyo ikashi sinayirya please mushake iyindi ndege izabatwara si yo gusa kandi nuko hari habanje izindi za mbere bazigerageje ziranga iriya ndege bari babonye iba muri Mallorca ni muri Espagne niba geography yanjye mbi nemera ko najye ntari the best muri geography ariko tekereza muri Mallorca niho iriya ndege yavaga muri Espagne bari yemeye yavuga ati gihewe ndi umunye Espanyole bampaye ikiraka aho bajya simpazi n'ikiba cyane simbazi cyempaye abantu gusa kaje yo ubwongereza buzampemba nzagirayo amasaha mwambwiye igeze imaze kumenya ibyo yavuga ati no ndege yanjye itazongera kubura akazi ahandi kubera gutwara izi mpunzi ntabwo iyi ni ntangiriro ntabwo ari iherezo ibibi n'amanyanga ya Leta y'u Rwanda ubu bizagenda biza bimenyekana umunsi ku wundi niko abantu bose bazagera buri wese aragira ngo iriya ndege ntiyamenye uragira ngo yanze ariya amafaranga itamaze gusasengwa ikavuga ati ya tibiriya bintu no bizatwangiriza izina buri muntu wese uzakora business nk'iriya iyo haramu rero y'u Rwanda bo nibo bantu bonyine batagira isoni bakanirukana n'abantu ndetse babaga mu mazu kugira ngo bahe abo banyamahanga inzira bababise babandi birukanwa kavuza no kuvuga ngiye Kigali ngo rw'u Rwanda rwa FPR banyarwanda kazi inshuti nanga bakunzi baragiteme ndetse n'ikiganiro igihe n'iki by'umwihariko reka nongere mbashimire ari mwebwe mwiyandikisha subscribe kuri radio yacu ari mwebwe mukora commentaire ndetse namwe mukora likes bigaragara ko twaba mwa ibyo turimo cyangwa se abo turimo kukubwira batwumvise mwese rero aho muri hose ndabashimiye kandi
nizera ko mu biganiro by'ubutatsi turi kumwe. Kuri ubu rero ikiganiro cyacu gisoreje ahangaha, njyewe by'umwihariko nzagaruka ku wa kane mu kiganiro uyu munsi mutegurirwa nanjye n'ubundi buri wa kane w'icyumweru. Mugire ibihe byiza rero aho muri hose. Yari Jean Paul turayishimye, nongera nshimira na Tabita Gwiza twari kumwe. Mugire rero ibihe byiza Tabita, wakoze ubwo naho ubutaha. Urakoze nawe Jean Paul. Urakoze cyane, wari wacecetse nizere ko ntagutwaye ijambo, niba hari ibintu bashaka kuvuga bari bivuga ariko nasezeye. Ariyo twasezeye no gukomeza kubwira Abanyarwanda ko tubakunda kandi ko turi kumwe mu bibazo byose barimo kandi ko tubasengera. Duhora ku mavi kuko birakomeye aho ibintu bigeze birakomeye. Mu kiganiro cyanjye cy'ubumuntu mu bantu nzababwira ibyo cyo tugomba gukora kugira ngo twishyire hamwe turebe ko iyi leta aba bagome ababicanyi twabakira kuko twaratewe. Murakoze cyane Jean Paul. Urakoze, nongere gushimira Tabita rero, nizere ko ubutaha uzanatuzanira Ashire, niba we nta kibazo cyo kugabana imari mufitanye, nawe tukazaba turi kumwe mu kiganiro cy'ubutaha. Ubwo nawe ashobora kuba yagize ikibazo cy'amafaranga se yahawe make. Ababimenya. N'abantu bagiye, hari abantu banyandikiye bari i Bugande. Ariko buriya iyo bivuzwe n'umwe, ntavuga ari we wenyine gusa. Kuko baba bafite abandi babikwirakwije aho babikuye ngo biravugwa ibi. Ni ibintu byavuzwe mu kiganiro sinibuka izina ryacyo kiyobowe n'umuntu ngo witwa Ruhashya Egide. Uwo n'umwe, ibyo ni ibyavuba, ibindi n'abantu bagiye banyandikira, hari n'abantu bamwe basanzwe badukurikirana nabo ahubwo. Ngo harimo n'umuntu ngo ukuzi wowe na Benoit mwabanye. Reka ze nkubwire Tabita, yenda nubwo ibyo ngibyo ntashobora kubivugaho nonaha. Kubera ko nanze kubakorera publicity. Kugira ngo kuko bafite radio imaze imyaka nkingahe itangiye nk'itatu, itangiye kandi yaremewe kugira ngo yamamaze ibikorwa bya FPR no kurwanya abarwanya FPR. Iyo radio yabaye gikuri kimwe n'iriya One Nation. Noneho ikindi kandi uriya muntu yivugira ubwe yuko atananze. Ahangaho turaganira ikiganiro cyo kuzi uriya bahaye ikiganiro ngo yavuze ko abazi mwabanye wowe na Ben. Twabanye hehe. Ntabwo muzi se uriya muntu. Reka yenda nibyo mvuga nti sinari kwifuza kubivuga ariko reka ze nkubwire muri make uwo ari we. Genda uwo yarivugiye mu kiganiro cyabo, hari uwabinyoherereje abishyira kuri YouTube ngo nanjye ngo nimbivuge ngo ibyo ngo batwabanye ngo bamvugaho. Biriya yaravuze ngo naho nariraga ngo ntabwo yashobora kuhagera ngo ntabwo nasangiraga nabo. Urumva rero nuko utazi iby'igisirikare, ubundi abantu barya muri gisirikare baba bafite ibintu bita mese. Mese ni nka resitora y'abasirikare. Abantu bo ku rwego rumwe bajya bahurira muri iyo mese y'ubwoko bumwe, abo ku rundi rwego nabo bagahurira ahandi. Ariko we yaravuze ati ahantu nzi ngo yari muri Kankigali, shef we yari Mugambage, niwe wari bose we, yari yongereje Kayumba, ibyo ngibyo ndabizi. Wowe rero nkubikubwiye, we ntabwo uzi igisirikare. Ariko eta majoro cyari ikigo gifite gates, ni ukuvuga ngo winjiyemo agomba kuba afite ahantu acekingira in. Ndakurahiye bene bariya ntabwo bashobora no kwinjira naho hantu ngo bahagere. Ibyo yavuga ni ibyo yabaga yumvira hirya, kuko na shefu we uko igisirikare kimeze ntabwo ari uko bigenda. Ubwo abasirikare nabo bashobora kunyumva bakazabikomantaho. Ntabwo na shefu we yarazaga akazana n'umushoferi n'uwo bita bodyguard, wa wundi umwegereye umutwaza yenda ibya hafi, ushobora kuba afata na telefone ye. Abo bandi ibyo avuga bariya ntabyaze, arakubeshye. Arabihishe n'ikinyoma cyambaye ubusa, kuko naho muri eta majoro avuga nabaga nta nubwo yahakandagiraga, kuko ugarukira hanze habaga harabita ba military police
hari abasirikari bandi bashinzwe umutekano w'umuyobozi mukuru ariho bamenya ngo uhaje ahaje muri he business specific agahita ni nko kwifoto ukirukanwa. Ibyo rero ababibwira bamwe nk'abasivile koko c'est vrai batazi systeme nkuko cyangwa batazi nk'uyo administration cyangwa se n'ubwo buryo iyo structure ikora bashobora kubyemera. Kandi icyo bagamije ni ukuvuga ngo uriya muntu n'umuntu mudakwiriye kumva bikwereka ubwoba bafite ubwoba abantu barimo baramwumva bariho barumva ibintu none reka dushaka ukuntu tuzanamo imiyaga tuvuga ibi uriya donc ni igisirikare cyose ntabwo ari cyanjye ntabwo ari cyo ngicyo ndimo kuvuga ntaho ni ukuvuga ngo ni umuyobozi mukuru ahari ni ukuvuga ngo gye abo bandi bandi abashinzwe umutekano waho hantari n'abuwo muyobozi mukuru abo bundi basigara iyo ngiyo ntibashobora no gukandagira aho ngaho yewe reka mvugisetse noneho na mugambagi ubwe mugambagi ubwe urumva zinaye mugambagi icyo gihe kandi yahamaze ise gihe kingana umwaka umwe nyuma yahise agenda ajya ku muyobozi wa polisi nibyo rero nabyo n'uwo mwaka ubutaramenya n'abantu we gutangiye no kujya gutangira kuvugana n'abantu kubera ko nyine mwamutegerana kenshi ariko ndagira ngo ubwire ko na mugambagi ubwe atinjiraga muri leta majo umugani yenda n'imfunguzo nawe ntiyarazifite ninjye wazigiraga agenyine urumva bariya rero no kuza aho ngaho bahazaga amasaha y'akazi cyakora n'umudiplomate koko umuntu wazaga ku masaha akwiriye biriya byo uriye musazi avuga birababaje nyine ko nkabo nibo bavugizi ba FPR wabo ni ba gasuku ni bande nibo babidihi navugaga barababwira bati mugende mufungure amaradiyo menshi mugende mutuke Jean Paul mutuke Tabita mutuke Ashire mutuke nuko abandi bati yego mwidihi bakiruka bakagira gutukana batazi impamvu hari abagiye kuzaza bakajya batangira bavuga bati muvuge ko Tabita agenda ahengamye. That's right. Bakabi defanda ati nibyo naramubonye twarahuye dore byagenze uko. Oh my god, umva twene kubata umwanya tu. Jean Paul nakubuze ntabwo unyumva? Ntabwo nakumvaga mukanya. Ndavuga nti hari umuntu wanyandikiye yambwira ngo noneho Kasuku yahinduye style ngo position ye ngo ubu ntabwo akirwanya Benoit ngo cyangwa jyewe ngo ubu noneho ngo ararwanya nyina wa Benoit. Iyo niho niyo opposition noneho nyina wa Benoit se n'ubundi ko yari yamusuye babaye inshuti namuhindutse ariko tekereza noneho niba ushaka kumenya FPR rero ngiyo reka rero dusoze icyacu icyo nakubwira cyo Jean Paul iyo ureba ibi bintu FPR iri gukora ukareba za space zirirwaho I mean zirirwaho from morning to evening space after space donc nibyo ngibyo basigaye babamo ngo baratubwire babarwanya igihugu bakenyere kuko ntibarabona ntabwo barabona kuko biragaragara ko basumbirijwe kandi noneho strategy bafite ni nziza rwose irabagaragaza noneho bikavuga bati dushaka kwicara bya bindi twavugaga barabituvugira bagaragaje ko noneho baraturegitimiza kuruta uko twebwe ubwacu twiregitimizaga. Ariko iyo Madamu Kagame uriya nyiramonge haguruka ati nyaboneka nimugende nimuhaguruke mugende murwanye aba so urumva ubwo nta kintu udakeneye kumenya donc ibintu byose ubukeneye kumenya aho ngaho uba wabimenye kababaye FPR igeze kumuteremuko nabivuze rero cyane rwose nibakenyere kabisa sawa Jean Paul. Umva rero wakoze cyane ubwo naho ubutaha bakunzi bacu rero nizere ko tutabarambiye cyangwa se inkuru twababwiraga namwe mwari mukeneye kuzumva cyane ko bimwe bivugirwa ku ruhande hari n'abantu banyandikiye bakurikira radio iteme banyandikira bavuga bati ibi bintu ni ibiki bivugwa hirya no hino mujye mubimenya nubwo tutabiha umwanya uhagije cyangwa se ukwiriye nk'uko mubitekereza ariko abari ukubisuzugura si ukuvuga ko tuba tutabibonye
kuko nta n'ikintu byongeraho nta added value bizana uretse gusa kudindiza no gutuma yenda tuvuga ibyo bashaka ko tuvuga kandi twebwe nyine ikicyo dushyizeho umutima cyangwa se intumbero n'ikindi kandi bo barashaka kugira ngo dutoba kondo reka bagatuba ari bo rero Banyarwanda Banyarwanda kazi inshuti za raditeme bakunze ibikiganiro giye n'iki mukomere aho muri hose kandi mugire ibihe byiza yari Jean Paul Tshisekedi nyata bitagwiza kuri uyu mugoroba wa 25 z'ukwa 10 naho gutaha Gahindo tumugone amoko ntakira tatu ubararenga magana Abantu ku mirenge bashaki wamazina uramano kuramoka kwirirwa byo biragurwa Ni bo bahari